wirengagiza abantu. Shaka se man, ibiruza itekerezo byantwaye. Nta nubwo yana nakubonye maze. Byago twahise sigatereta. Bose amaye n'umutima cyo kwifashisha. Bivuye kwifashisha ariko natinza aranyica. None se ariko mana abantu mukuru abakiri mwaraguye. Se no kwe gushobohereza amasaha. Ora niki none se turi hafi ya gate. Umuntu ashaka gusohoka mu kintu. Sireka njye ariko hari ikintu njya nibaza. Si bure ntabwo bashobora gukingura we. Man, byaranyureye bakiri gote ngirugo. Niyo utangira kuba tugoko no bahesha umugati Imana wese utaje kurinda gate wakora. Imana izamfashe yari bivuga. Gusa ndi hafi Imana ifashije byavamo. Ariko byose ni umutwe. Aho reka mwitere story Imana. Shaman hari umujama hano ruguru w'inshuti yanjye. Maze kuba inshuti niwe usigaye inyogoshe. Ariko rata nanjye mbe nyiboneye kwafu hari umuntu nyetse mwese wo mujama yitwa. Oya siga ufite umushere w'umukwaferi se. Niwe manzi umbwire yitwa nde? Abanza umbwire. Kuri kumumbaza cyane siga ufite shere w'umukwaferi. Niwe mbwira izina hari ibindi urabimenya nyine. Come on. Bamwita wiri. Nakayewe sha uriya mu Selemana zikogosha. Ase man, uyimeza mu siga ufite shere w'umukwaferi. Ntawamenye ariko yerera mufite nese undi ko rwo bigushishikaye cyane. Nuko ushaka kumumenya ngo. Ese ku kibazo ndi kubaza. Nese inyogosho yogosha wibwiye. Ariko manze nkubaza. Nyine ngiye nuko nzi yuko hariya nyine muri karitsiye hari umujama uzi kogosha cyane kandi nyine urumva. Nese ko mbona umusara guhangayikisha urankunda. Ndagukunda. Yewe. Igihe twamenyanye iyo mba ngukunda simba nabikubwiye. Wenda waraninya kubibwira ngo hari abasore ngo bakunda umuntu. Ntabwo tinya kese nahita nikubwira aho ngaho. Okay. None se kutari kumbwira. Man, ngiye ibintu by'inkundo nabishyize ku pembeni ndi kwishakira amafaranga. Igihe nzabona amafaranga nicyo nzabyinjiramo. Kuko ntabwo nagira stress z'abakire, ngo ngire stress z'inkundo. Suko byazavamo koko. Si ikibazo kimwe nibaza. Ese utekereza ko kuba gukundana ari stress cyangwa gukundana ariko uzi yuko hari umuntu mukundana mana akakugira inama nayo amafaranga ukorera akaba yakugisha uburyo wayakoresha. Ariko se kamubwira. Ngiye niyo nakagiceri cyatanu mba numva amabara. Ndarandira natekereza imibare uko igiceri cyatanu yo 10 rivuye 5 barifuza. Ese shari kangubaza. Kuzi ko nta kintu wize nawe uri nganjye aha. Tugize ujya no muri troncome basi ngo uhitemo section. Nkaba numva economy yari hejuru ubundi ubwo bwenge bukura. Hari ubwenge Imana ihera abantu kugira ngo se perezida yavuga ngo injiji nizize mukabihakana. Ubuse birirwa batakaza amafaranga si bo benshi kandi bize. Ego Mana shari muzatungurwa mubonye. Rero wa musore wa muhungu sinkwanga sinagukunda ngo nerete urumva ariko vantu go bujije aho ngaho nibuze ubwe Imana kugira umuntu muri kumwe mukundana nabyo ni byiza hari ikintu bigukangura mu bwonko nese uzagumenya inyuma y'ibipanga gutukagure nibura nugiye n'ubwira ati sheri byagenze uko ibintu by'inkundo ujya udakambira umukobwa ngo ibiki ntabwo nabivamo pe ahubwo uranyibukije uvuze ibintu by'igipangu nibika amasaha ahubwo muri bamariwa n'ibiki ahubwo kangende Mana kanyumvira ariko kangende Mana cyo kwereka kese ndaza kugusaba Mana tuganire mfite umwanya kangende Mana boss atanyica ahubwo arananyica Mana yanjye Jeff yes Richard ko chanze wambwa shawahora n'iki nyine nari negereje ngo boss imodoka yisoke ngikingorera ko nawe aragiye gusura rabo ndetse naje gusura nabwo wicaye hano hanze shasa jya ngo dukore ikimane kariko kazi kacu keretse Imana nigira uko bigenza ikaduhinda wari wasanga se nicaye hanze sawa nyine ayo ni amapipi batangiye ndashaka nkubaza cyari koga cya Claudine nako cyatetse cya Claudine hase biti bya undi hari iwanyu ni murya cyari amani usanga batetse ngo batetse numba byanga ari amasipageri numba ari spaghetti numba ari iki spaghetti no kuvuga spaghetti byari byakoreye kandi bira biporo man urabijya mu gitondo saa 3 zijya kugera ubushonje boza spaghetti gusa oya nasa Mase nimba mitondo batse spaghetti sibyo saa 3 tukaba turaza kurya undi muceri sibyo zutu isangaye nije nakubwira niki kizuba kiri kunyutsa asa uhorana ibipira none se gaho buri munsi igipira nije nakubwira karero ashara yaruguru kwa boss yishizemo ibintu ngo ntiyarya umunyu ngo ntiyarya ibyo karanze ngo usanga nje bimaze no kundamira mani ariko nabanyagiye magera ngasanga agafiriti agakoko kereka nkubwire rero buriya mabuje aranyemera mu gitondo bateka icyayi n'umugati nanjye mba nabiri ntabwo sibyo bifata mu nda none saa 4 yabagiye
nanjye mba nabiriye. None se ukaba ikibazo ndarya imbuto sibyo mu kanya ndagenda hanoza imodoka sibyo gira gete no kuyisunika buri mwe. None se ngewe ibyo byose bikora utari isogizo kwayirenza umutaro aho mukanyisha amaze kurya kintu kanya abazacucukuru kimariye. Umva rero ikigenderewe tugira mu byo kurya ukundi bityo kundusha no kuvuga ngo ndi biryo cyane ibyo kurya ukabiguma mu mva rero cyakinzanye ana cyajana cyitwa muhoza kagira ingorone namwe ko njye najya ndaza musa havese ejo namufashe ndamubeshya bese ngo ndamusohokanye na kuki se sha nagiye nsura umutuntu kuturabyo ariko jaho mbana mukuza ikintu bitakeya agaje nakagura za kanza njye ndacyura mu rugo kandi Richard ntumbwire ngo uriya mwana w'abandi wamugize aza kucyumva se kinavuga ngo Chicho boss ni mbere matana twumva oya boss ibyo ni ibya aje yararyamye ndabizi kandi aryama kijya mu cyumba cyo hirya nta kibazo hano mbere ko bimeze sibyo ngo uzoma nyine nibwagiye boss ni soje mbere ko bimeze ejo bundi namufashe ndamusohoka agenda nigurira agacunga kari aho ngaho kamagana ngayes ka 50 amafaranga yawe nakubwiye bazashirira ni kinyugu asha 50 ni meshi 50 zitanyije 50 abyara abangaye ijana none hanyuma se ijana ryaguhombye amafaranga 50 hembwe yo ijana rivuye mu gihumbi zasigara ngaye 800 ubwo ugiye ushaka ikintu cy'igihumbi ushaka ikintu cy'igihumbi habura ijana bakiguha imibare ugira niza atumwa ajya ngo umaze kubaka waguze ikibanza nge aho mfite inyo bari kubaka mani inzira hafi kuzura none wowe uri mu mandazi aho kwita nagapa hariyo nakubonye nzagura inzu yubatse nakubonye ko ejo nagiye gukora agaperimi ashaka wayizana se ntabwo ujya kunirwa mvimvira mu modoka kuyivimbira amaso niko kuyitwara ko mba nayifotorejemo neza bwako bwose mu cyaro ubona nyine bako yanga abakobwa bagukunda cyane uzahura muri iyo uza umva rero ikintu kinakubwiraga Igurisha no gihinduka. Ase urujya mpinduke nge he? Gihinduka racyari wa wundi. Nyine urujya mpinduke nge he? Uhinduka uje he? Mano kure waguke mu bwonko. Ubu awe mutwe ko ari umwana ari umuntu w'umwana. Ibintu ukora bona ari nk'iby'uruhinja. Cyambere Jeff tuje twubahana. Ntabwo ntunze. Sibyo? Uhembera ukwezi ngambira ukundi. Turarira twese. Sibyo? Niko turi gushaka. Igize ikibazo boss wanagaza ko mama nagamamagara. Amagasa warambyaye ko duturuka muri quartier imwe se none singiye kwitaho ndica ngenzaje kumugira inama sibyo uko ibyo bintu uri gukora aho bizakugeza okay ukwezi wa 250 na 5 biko kumurusha 5 kuko nafashe igisambo 5 sibyo ayo mbona kurandura yazi ayo mbona nimba wiba nimba wiba hangiye umuco kwiba wapi kwibase mbase iyo banenya akantu simbura ubwo zanye ryo kuvuga ibyo kugabo ngiye kaze mubwire nama bosa nyemera ikigorye urumvije muri zane no gwenga mu cyonyo kiri muri mwese yandi amafaranga y'abakobwa yakora nimba numbi sibyo ngo nimba ngaruye 500 ni 500 ye ayamushyira akayama bishaka akajya n'ibyanyo we ngo nagavuye desa ndashyira none se ko wari kunteranyiriza gatangane n'impamvu ushanguranye ibibanza gatangane n'impamvu uriba nibaze none se ejo bundi boss wawe haje songe ngo yagutumye ipine y'imodoka ngo ukarigura 200 ukamubwira ko ariguze 500 ubwo 300 no yakenyereyeho sawa nyine ubwo muri mubandazi riba mwana ndibase mba mwibye over rero ibyo nakubwiraga tureka amagambo nk'abagore dore nawe kugira amagambo nk'abagombose mwana namugize gutyo ako nibana namutenda simbizi mbivuga akugenda se bivuga kinda n'ubizise kuzikununzi yakanira kure ariko sha amukobwa durukana ubushize byawe mwana dusamana yanjye photocopy nabuzana namakanira ndebere kandi ubwo nawe uramuhakanye nigaragaze se abo se none se naje gukora ragora biki ari by'incitse sibyo nari incitse kuzatajya n'umuzambona akatura mwana sanga runaka ntabwo guki ariko ni photocopy amaso amazuru amatwi umutwe ni Richard ku gahuru mbivuga ariko Richard abantu maze kugira bamenye abo nibuka ni 30 ako bose nagiye mbaheraza base icya gikoze cyo kwa bahereza base muri kandi rero wese ngikora mu gatenga sibyo urabizi cya gikugana ntetaga
wa mwana nakibwiye ngo amushyire kuri sebusha rero nkimenya n'umurera urumva ariko dusa nk'intobo umva rero utarakomeza buriya ntabwo wari abana ntabwo bazakira ukabifuza utakibona kwita kuri se ariko buri umwana w'umuhungu cyane njyana abahungu gusa bikorwa n'ibyo bigorye byara abahungu gusa reba umuhungu iyo umubwiye ati rero mwana wanjye nakubyaye mbona sha ubushobozi nawe naho nyibwirira ibyo ngibyo tubivemo nijye nakubwiraga rero cyana bita muzi papa we sha uzi ko wahita ufite gahunda yo gushaka umugore ntawe ufite ni umwana umeze nimubwira ngo ameze neza ibintu ni sha ewan biri kiriya none abanyakigali none ikigali basigaye n'icyongereza I know English. I'm not speaking English. I'm not speaking only. I speak English. Tugenda nize muri bya bigo birirwa wumva bana. Shadi tuziranye kuba kera. Mvuge kubwira cyana ati. My name is Richard from Kigali. I'm coming to kukutereta. Nibyo? None se? I'm coming to kukutereta. Wamufatishije iki ngaho nyibwirira shamoza nkunda mwana bikuye kuva kera moza nibyo nakubwiraga namukubiza karonji afite umutwe horoshye namukubiza karonji muhatwadukeye namutamika nubwo utuntu turyoshye birangira byemeye mpita ngenda mutura hasi ifoto ariko we nimutera inda nzamwemera ni umwana tumujyane mu rugo bamurere uyu munsi nzafata kandi gushaka umugore zamushyira mu maguru naka twavuze twarondokoye Jeff uwo ni boss mani boss aranyije mani isha genda nanjye kanjye gwana ku imodoka ya boss n'imbere mani kanjye nta nubwo mwitaba mani wagiye mani wahikaze kunjije masa yagiye genda agapfa uzapfuna bambwa hasi bundi nawe boss arabukagenda wirukanka wagiye bose se burya izi karitsiye nawe ujya uzizamo urazizi izi karitsiye ni vuba mbere azibonamo ntangenda tungu harizi ko izi karitsiye twebwe tuba twibeye n'abazamu noneho uva kuri muza kuri saro uri kwituzamo ndahangamba nahizi dore iwacu nahango niho ndimba ntabwo ari iwacu niho nkora agatangara ibipavuze gutya impamvu uzuri guto ni mbonyine boss abamamagaye none se abantu tuzikorera agere ngamwe bese shaka kumwakira oya ntari mwani nyine nakazi kumunyagaro muri iyi minsi ubwo nawe bizagenda wowe igihe uzimeze gute bizaca mu mani nta mpamvu yo kwiheba turacyari bato shaka imana izabikora anyuze karitsiye rero ahubwo se zanjye nzigendamo ntabwo namusanga ahubwo sinzi impamvu utambona ahubwo se uje kurebana allo sheri nyine njye mbambwira ngukumbuye buri kanya kose mbonye kuvugisha nta kanya napfisha ubusa nyine biranga nabona kubona ko nkwitayeho nyine mba nkwitayeho cyane tu ntabwo nawe rega nawe ujye ubyemera kuko none se ko dukundana n'Imana ibizi kugira ngo ahubwo ubundi ubwo duherukana twagize ibihe byiza none se ntangiye bimwe byanjye gute kandi ntabwo ari bimwe byanjye nose reka ahubwo she twazongeye tukagira se ya ntaga naye ni ibintu biri aho ariko aho se ntabwo byakonejeje aho ni sawa niba nta byarabaye neza nta kibazo nanze ngo byarakubabaje nabo byagushimishije ni sawa ahubwo twazongeye we nka mu minsi izaza ni nyine nibyo nakubwiraga
nko muri cya cyumweru kizataha nzaba mfite akaruhuko twakongera tugahura tukagira ibyo tuvugaho. Nje nakubwiraga sawa ni umunyu oya da ayo byumunyu senda sawa umva meze bite sawa amakuru ni meza nukwerekera hese byari imbere twavugana se bitakubwoye mwadushakaga se mwadushakaga nyine nuko buriya mbonye utambukaho nawe ndavuga ati nta muntu utakifuza rero kuvugana n'umukobwa mwiza nkawe. Ibyo twenda kuvugana se no kuba ndi mwiza birimo nasa kariho nikavugwa bite none cyane rero ariko ngiye kubera ko n'undi nka sinjyana na nyuma uri n'umworozi mbese agataha wambaye n'akantu keza reka kareke kuko nyine ni nyine umutima ariko urasetse ahubwo none se witwa nde? Njye nitwa Richard. Njye nitwa Keza. Wakongeraho n'akandi se? Kameze gute? Ni ukaba kwitwa Kisi. Hakongeraho n'akandi sibyo? Ukitwa Karabo cyangwa Gasara. Komanda. Ura nibyo ndakaraba se? Cya ya suku. Nyine buryo bavuze ngo nyirugo wavuze ko nyirugo yapfuye. Ari kumisha. Komanda. None se harya ngo witwa Richard? Nitwa Richard. Ariko ukina filime? Ukona ndi muri filime. Noneho ubugambo ufite uzi ko wagira ngo uri muri filime? Ubugambo ni. Yego mana. Ahubwo kamera iri he? Uzi ko wagira ngo uri kwa actinga? Wowe yumva se? Uranasenga se? Hari umuntu waba adasenga amaca? Muzano hose kabisa. Nyine sha fita njyewe ntakubeshya. Narinze njya kure njya hino njya hina he. Niho umukobwa wa mbere mbonye ku isi y'Imana. Yego mana mu byanjye. Ko none nibaze kuri ari mama twaturi kuvugana. Nahitamo. Yavugana grama wawe. Noneho ariko ushobora kuba ufite ibyo bintu bibaho. Abantu bategukye nabo babaho. Utegukye muri make. Urukundo rwa nyarwo. Urukundo rutuma ubona umuntu utamuzi akiyo guciho bwa mbere uvugana n'umubyeyi ukamukupa. Tumenye nyese umbwiye ko Kisi, umbwiye ko nitwa Richard. Umbwiye ko mu rugo ari hararwo. Kandi umbwiye ko ufite akazara hirya. Ukora iki se mu buzima busanzwe? Yose. Umushoferi. Ako nyine mu buryo ndi umushoferi. Ibi nawe ushobora kundeba. Umushoferi ariko w'ingorofani. Akuratangaje wa mukobwa. Nako Kisi. Iki? Ubundi ariko utunzwe no kubeshya. Yes. Buriya ukuntu ngiyewe yangira gutya n'imodoka yapfuye. Urumva iyi ni imyenda y'akazi no gukanisha. Ona nta mavuta. Uri umushoferi, uri umukanishi. Oya, nandi gukanika iyo modoka ya boss. Ntwara mu boss. Yapfuye nambura imyenda y'akazi n'igukanika. Nise ukarekana yo kuba. Tuzagenda tumenye na bisanzuye ariko ngiye cy'ingenzi kinanigendereye. Dinisi. Basura koze. Hako ndabona nari bito. Yes. Njyewe se kari ibisanzwe biri aho nta kirembo ariko sha wazagusura se nyine Kesi uri keza urwego ntabivuga ariko hagati aho unyemere ko nzagusura kandi burya baravuga ngo agasuka gaharura Funi bagarura inshuti. Urakoze cyane. Nakarenge. Yego urakuze. Ahubwo hagati aho bamakana nimero kawe. Nagera mu rugo. Maze gutunganya iyo modoka yatse nkabona igiye mu muhanda. Nta kintu cyunda kora cyambere. Kuguhamagara. Sereka ngo baze nasho bigira. Ye baba we naragiye nkugira mu bintu by'amafaranga. Uje kureba ngomba kumukubwira ngo. Ase uri ko tumaze kuba inshuti ya inshuti. Koko Agasho uzagaruke ndabona umutsotsi wakwiriye. Sha wakoze man. Ariko sha urabasha bro. Kuba vuga urabasha. Niko kazi kanje mwana. None se ngiye uzikiranze muje kurebana.
hano hirya hari umukobwa turi tuvuganaho sinzi niba munaturanye kuko ndabona ari mu karitsiye imwe nawe niba ari mu rugo ari hano ruguru umukobwa akaba ari hano abandi hano abantu ba hano muri karitsiye kuko simbamenye. umukobwa witwa Kesi uramuzi? Kesi ndamuzi, ni inshuti yanjye ahubwo. uri kumwitiranya yaba ari inshuti yawe ukura mu gipangu hano niba ari hariya akaba ari inshuti yawe gute? Kesi umukobwa ujya kuma mugufi utari mugufiya w'inzobe. Kesi ndamuzi mba. Numva umuzi sha. Kesi ndamuzi. Nyine turakundana ahubwo nuzajya umubona n'igitipu uzajya umubona. Kesi se burya nakundana n'ishe wawe. Byanya byose cyangwa ni ibintu byo niba ari inshuti yawe ntabwo ari cyangwa se uramukunda cyangwa ni ibintu byo kwikora pafu k'igihugu. Kazi aho ngo rero sobanza. Ndahazi. Bakugoma n'ibintu nabo se bibakiye ku buryo nafata umwanya ngaza gusura Kesi hano. Abantu abahungu muri hanze amurashurashura. Buri mukobwa wese mujya ngo ndamukunda, buri mukobwa wese mujya ngo ndamukunda. Ugabanya ubusaza mwana. Ubusaza iki? Uri kugaragara ngaho ushaje ariko oya waje umenya kuri oya uriya mukobwa ni inshuti yanjye. Oya uriya mukobwa ni inshuti yanjye. Sinshaka yuko azarira kandi ari wowe wirumurijije. Ugira ikibazo. Oya sinshaka azarira kandi ari wowe wirumurijije. Ugira ikibazo niba ari byo ngibyo kuzo. Nimba uje kumukunda hari icyo umushakaho umuhanda nguyu. Ahubwo ugenda urumva niba ari amafaranga wajya guhimba ugenda uhindura imyenda mu gihe gitoya ngo igihe gitoya uhindura imyenda nzagutumira uze mukubanye nawe kuko turi kupansa ibyo kintu gihari. Oya se ugeze kuri urwo rwego se wowe ugenda upadiri sho gutyo urumva niba nari inshuti yawe azabikuganirizaho ibyo Kesi ko yaba afite umukunzi mujyana man biri okay ari bigerayo umurebe nanjye amasaha yanjyanye jya mu kazi nyine niba unatuye muri karitsiye nzajya nangu hamagara naribi sawa kandi urakoze kumvugisha nari urakoze musa sawa nabanje gushaka amafaranga nubaka ubuzima nawe wimbeshye umusore mwiza nkaho udafite sheri muri Kigali ko kabaho. Reka abashiri b'iki gihe sibyo ko nge nkubonye niwe muntu wa mbere nkururiye umutima si ukubeshya dore aho Imana iri ubundi baravuga ngo ukuvugishwa n'ukwicira umutima. Okay noneho tuve mu magambo ko ahantu arigiye ndaho makana zana nziguhere aho telefone ntukari gucyo nako kazi nako kazi mbana kitwara kugira ngo noneho bufite biri kumurira ariko mufite iPhone gakunda kushira umuriro cyane yengiye niyo yakazi mba mfite ntabwo nshira umuriro cyane nzamamagara nyinyigo nini Yesu ntabwo nzaguhamagara ninze kugera mu rugo nagize mu modoka hasigaye utuntu duke cyane hasigaye gushiramo agasinda baboyi irakazi kata kwiba nzima tayari okay Kesi cha nyine ugiye se giye hariya hirya baranumye bagorekeza se none ariko nabari kwica akazi hano ukamanuka ngo biroroshye. Oya se waza nkakumanura se reka wenda uzikamanura ngo kaze nkumanure agushyira ku mugongo se guterura nagize isoni oya basi mfata si uhigo wagwa nta mukobwa mwiza oya kujya ariko wowe zina nguterura jya mu mugongo kuwe mara kandagira ko nawe noneho si ibikabyo ufite ndi gushyiramo agasinda bawe ka bosi kaguze $1,500 agasinda bawe ka bosi agasinda bawe k'imodoka watuma umuntu avuga amagambo menshi sawa siwe twaganira ibintu byinshi noneho hari ibintu byanunguye uzi ko noshiri hari haruguru mani y'umweru ira konoshi ya wa muhungu Jeff yarubatse ego sha uriya muntu banza ariko agikuze muri amafaranga yakunda oya mana uriya mwana azi ubwenge uriya mwana azi ubwenge mana uzi ko twigize guhora nkamuganiza ku bintu by'abakobwa na tereta nanywa icupa nagira gute ibintu bye byose ni imibare iki ntabwo nakumva ko ari amafaranga yaba yarayakoreye ngo agere hariya ahantu ataragiye kuza namubera umugabo wo kumuvuganira
uriya mwana mana afite ikintu bita ekonomi, azi agaciro k'amafaranga. Uzi ko n'ijana ryarambwiye ngo njyewe n'ijana ryanjye yo naritanze ngo ndarandira bugake. Kabibaze no umuntu ufite ibitekerezo bimeze gutya. Shaka ko urumva abandi basore bakwiye kumwigiraho. Shira mwana n'ukuri ko Imana ngiye do nakubeshye cyo kurambere najyaga mufeka akiri umuzamu hari haruguru. Najyaga mufeka nkabona atari umuntu twanavugana mbere nkabona atari no mu rwego rwanjye, ariko nyimara kubona biriya bintu yakoze shana yise mvuga ati kabisa, nahise ngura ingofero ndavuga ati ubundi niwe musore w'Rwanda bakwiye kumwigiraho aho kuzira nzu. Ahubwo se kubona atarayitaha ngo ayishyiremo ibintu byose azameze nk'ibwa. None njye ibaze none ukuntu wasaze usarira umuntu, si ubundi weshire wakora iki? None umuzamu raho ariko mbona byaramucanze no kwigura ipantaro byaramunaniye. Uziko na Jeff ari umuzamu, none ibaze none usanga ukunda na Jeff, uziko waraguswe Imana. Nese baso umugabo w'umuzamu afite ubwenge nk'ubwe. Ndakubwira ko no kugura ipantaro byamunaniye. Niba amafaranga yakorera yashyira he? Siwe ni bakuroze. Amakara zacya akabyarana ese uhamagara Richard ubundi kaza nkabona mu ibyo bicara akanyugeza amakara ubundi kibicara babikeneye akajya abona ibyo bijya guherekeza ndo biciyemo aho kugira ngo cyo muri tombora abo se katari kunyitaba bimeze bitera Richard umeze uteze none se ko nagushakaga waje ukansanga hano ureba inyubako iri hino y'iwanyu ngwino mwereke aho usanga oya ntago ari undi mana reba ya ntuza y'umweru uriya nyubako nshyashya y'umweru itaruzura uri kujya ku ifamu bari gusanga banguka banguka mani turabivugana hageze banguka mani banguka ariko mbaza ibigambo byinshi akosha mani naho umuntu ahantu Imana itakura umuntu ubu nanjye ngize inyubako imeze gutya nirirwaga ndinda ibipangu by'abakire agasuzuguro k'abakire ubu nzaga urakoze pe kisato nzajya gutura isituriyo y'ikindi Imana waramfashije ubuzima byose naciyemo ntabwo utageze urukundo ni nise wabaje iwabo bakubwira ko ari he? Ndumva rwose nazi ibyawe ako nyine iwabo ni hano mu nkengero z'umujyi ntabwo ari yego mana yanjye so cyo hano no Kigali Imana harimo abasore basaze. Hari ako nahuye hari haruguru banumye mu gasantre urumva karamumagarika kari kuvugana ngo na nyina kuri telefone kambonye gatangira kumagarika uzize cyo kora karambwiye ngo gafite amafaranga nanjye nyine uranzi numvishe nyine kavuga ngo hano hari ifaranga wahagwa gweki hano hari ifaranga n'ikintu wazumbwira namanje kugasuzugura ndeba kari mu pantaro bwa fake n'ibigufero ndagafeka ariko amaje kumbwira ngo numukanishi kandi abakanishi bagira ikofi wakinuye hari igihe nyine ubona nacyo ukabona kirasa nabi ariko mu ikofi barimo amafaranga ntabwo barabajya bagira imico cyetse batakoze nahise mvuga ati umva mfite sheri nkunda nawo nkonda ariko ayo nzayaryaho pe kagira inkuru rero ugiye gutangira urya amafaranga y'umuhungu guko sinarebe cyane nayo nzayarya rwose nzi ko ariko kanyizaniye karayagaye ngo uri mwiza nk'ibiki umva ndavuga ati okay cyakora mba nkubwiza ukuri uwo umuntu ashaka kugufata Jeff uri musoje mu kiyede sha wapyede mani ahubwo nta kibuze nabakibuze nasuza ikisanga umbaze se nawe Jeff urandangiye nga uziko ngiye kwa musaza waragufite koresha y'umweru nkagira ngo niwe umunyagaruka
none se hari Ese boss wawe niyo nzi nshyashya yindi ari kubaka ra Aje nawe ariko yanguze niyo waje gukora ako Jeff wawe ikigoryi wowe waje gukora izamu hano uvuye mu ifiriti yari hepfo n'ifi ari igicucu mwana ari igicucu ibyo uzi ko hari akazi bamaye gukora ku chantier nk'iyi cyane nakona ari gukora pe uzwo wipapuka ni mama kurya muri yo ngumva none ubwenge bw'icyo ndica uracyari wa wundi ntujye uhinduka aya mani nakona ibintu byakagoye kuba bikwiriye kuza gukora mu chantier uvuye mu ifiriti boss wawe nawe aranapanga mwana nazi yashaka undi muzamu akaza nawe akaguma ahubwo mva rero aya makaro yogeza ngaye yabize ukeneye bice ahubwo tufatikanye nuzi nambwiye ngo nyoze nyine dufatikanye ntabwo zacyasha wowe atu mazanya suzume sha suzume neza urebe ahubwo wowe umva mwavuganye na boss mugana boss ahubwo uracyari mwana Jeff yombanya amakaro rwose yoroshye ahubwo boss we mwe afatanye neza utaba yaguhenze tugasha ibyo kuvugana byihorere ahubwo se ahantu mbarira hajya amashini kananga y'amazi abya okay turavomesha mwaje kandi veni ibyo tugure situruwaya yangahe nk'icumi tugure nk'ikiro tugure na vimu tugure oya vimu ntabwo ikenewe shara iki cyondo ukona cyava hose nta vimu okay ntacyo bara ndakeka bigiye mu bihumbi biwe ni 20 hamagara boss agura oya n'ibyo nta kibazo yagusigeze oya nta kibazo akira mai hata akira genda uzane asi wagiye kuzana mani amasa yagiye mani samsung hanyaye uyu muhungu ari mu baki hanyaye so urabona ari papuro Jeff aho gatagaye na je nageze hano mbona n'imyenda wahimbye ngira ngo ni sobuja aho kwa yuganya amapipi yawe ndagutuma ibintu nagushaka amafaranga sigiye barakiza umva se ahubwo nta kibazo kandi gutera amagambo menshi shose gakwizera sange washatse amabase anamarikete biri hafi tuje dutangira ko turahera hano hari n'icyumba cyane pfa n'abanyaruzi kubana uragikuba ndaje ahubwo wowe bacyari mu mandazi kandi nkubwira ahubwo se uruzi ko inyubako reba ari ganye kwiki hakuri cyane njye nakuri muzima cyangwa ndi muzima se urabona ndwaye none se kandi ni ibiki Jeff telefone yasoje sigo yitwa yasoje nayo ni yanjye mani njye reka mubwire Richard nakubure kera ndakubwira diva mu mandazi bangu ni igiceri cy'ijana ureba nicyo kingejeje ahangaha zamwana kwa sobuja kwa sobuja ndacyahari ibintu byarahindutse mani ibihe ntabwo bikijyanye kurota nijyande bavuga ngo umuntu afite ibikoma mu mutwe cyangwa ufite ubucucu cyane njye nakubwiye kangaye ngo va zibaze ko kanje kuzaniza ubumo ariko tukira yo kuzana abo ariko siko ndi kugukoresha tuyukambwe mu ziba ubu nabaye boss wawe mani reka kumvira kagumbisha imukoko okay wapatanye ndabyemera ariko turagabana tunganye nta patanye none se wajya bamwereka iki nicyo ushaka kumwereka mani njye ni inyubako nkwereke se urupapuro yanditseho ni yawe mbese cyane ntabwo nakubwiye ko nakoze ikibazo angira mbwire ni yawe se ni yanjye inyubako nicyo utumva ni yawe inyubako ni yanjye hari icyo utumva mbese chacha fugabanya amapipa aho gaho unambire okay nta kibazo wenda sinkwera cyane numvise uvuga ngo gukomera ku mafaranga cyane sinanabihakana ejo wenda wambwiye ko waguze ikibanza Richard nakubwiye kenshi nutava mu bintu urimo hanze nimba wagize amahirwe ukaba ufite famiye hanze ikaba yaguha amafaranga ukaba wubatse inzu nk'iyi nase nanjye mbirire nanjye ngewe ibintu nabikuye mu maboko yanjye imana uvuga ngo ndi umujura ngo ndagakoranye ibiki n'ibiki bakoranye izamu turiyimukana tuva za hanuza tugera za hanuza zanuza umvase ujya ugira management yakoze ndi ibikoresho amahese bibiri akira mani amafaranga ko nizere ko atari ku mushahara ibintu biriho mani ntabwo ari ku batanda nangahe ibintu biri ahubwo se bashaka ngahe naho ubundi se mwana shaho rero ka gatipe n'ubwo nyine mba mubwira ngo mbabona byaragacanze ngwiki kagize gute kandi
ariko ko ari ntera amabuye nakuzi aya wimbwira ngo singutera mu urambwiye ngo yaguteye indi y'umwana cyangwa none se ko bizarinda ya bare baho narinze ngakugurira irindazi ijyamo none se mbwira muzabana ntabyo ndamubwira uracyabihisha mpanga kubimubwira noneho ibyo umbwiye wumve ngo mbuze naho mbihera urumva reka manze naho njye kubitekerezaho kuko ndi kumva ibyo umbwiye birenze ubwenge bwanjye ubwo bitangiye kuzamo n'amadari yo mwene data so njyewe nubwo nikundira amafaranga aba nikundira abasore mana yanjye we urwo rwego rwo guterwa amada do bayi ubu nyine uragiye umva ndagiye pe ndagiye rwose sasa wa nyine nakundi gusa ejo bundi nzaza kugusura nyine nta kibazo uzaza unsure tubiganireho n'ibyo bintu mbwiye narabitekerejeho kuko numva birenze sasa njye kareba urukweto rwanacitse njye kanjye kureba utuntu nkora mu rugo Ajya naguri bumva boss sorry ndashaka n'undi mukozi umwe turafatanya 200 mana ahubwo 200 magana abiri namusonga sinimba ndaguha amafaranga ibihumbi 100 ka Jeff inundi ntabwo nzagura kwikora icyumweru kandi urabizi nzayikora amanywa nijoro kuricana niba mbishana 50 urabyemeye ntabwo byemeye 150 urabyemeye ntabwo byemeye nga okay kandi mubarire ijana bamukubatse ndana ndamwamo 50 andi 50 ariko Richard okay Richard ndayemeye boss Richard ikamubwire Richard tukiri aho ngaho ibintu byo kuvuga ngo abakobwa amafaranga ntacyo bizakugezaho uko ahangaha ndi aho mvuye urahazi aho ngeze urahazi sibyo nukubera management yanjye nutiga management nyine akanubwo uri boss ntsindanye kuba cyane na Jeff kanje kuzana amazi iryo jana ndaryemeye ariko uzashyiramo Richard ariko nutiga ikizaguhindukiramo nyine nta mwana avuga ngo ahita amenya kugenda nange isomo ndariboye sibyo kuko igiceri cy'ijana bavugaga ejo ubona ikindi ejo ubona ikindi ejo ukabona ikindi sibyo amafaranga azashya akaguye ukamenya ubwenge kuko ibintu urimo narinzi ngiye kwa ufite ntabwo gukora abakire aricyo kintu wishimiye uzapfa ukorera abakire kandi bagakwiye kwikorera n'ubwo mufite business yanjye mu mujyi mfite business nakoraga make amafaranga nohereza sibyo bitewe na management yanjye ubu ngubu ahabwa ibintu ngiye gukora sibyo ahubwo bari no kumamagara reka ngende turaza gusubira ahubwo nusanga nahari ubwo uraza kumbwira nzi ndebe ufunguzo rwa Senoro urufunguzo rwaha urareba ntago ari nyinshi ntago zibiri na ibicara kugende ubu baravuga ngo burya ububwira wumva ntavuneka nari kandi bisubireho sibyo nyine ni gake gake nta mwana uvuga nanjye nzagenda mufashe ntabwo nzagutera sibyo promise me sawa sawa mwiriwe se ni wowe sura agukumobesha ndi kumva naguhobera nkakumarana nk'amasaha 2 aya nawe ugeze utamara hirange sirangiye umukunzi wawe kumaze imirange hari ikibazo niko meze bite se nkubwire ngo nayobye wayobye bandangiye kuri telefone nkajya manuka ngira ruguru nabaje umukecuru twahuye arambwira hano nawe nyishobora kwa siko hazwi hose umva se shana nawe ugira amagambo wikiranga n'agatebe tuwe tuganira Waruya ameze neza kabisa igira bagira mama ngukumbuye rega ukumbuye cyane wagira ngo se watora izindi ntebe tugira dore nizi ziba zihagije ziba zihagije ntacyo none se keza cyane se akubwira ko azimukwiye sibyo buriya hari ikintu ukunda kwisi nk'amafaranga cyakora niwe sibyo yewe nkunda n'amafaranga akaza akurikira ariko nta kintu surumva yo wakunda kanze nkubwire rero sibyo byose uzi biba ku isi nabiraga ko bwawe kunda rero naho abantu nawe gose ari nge n'amafaranga ukunda nguru kumva wandutira waho nakurutisha amafaranga umva cyo kora none umva rero ahubwo sha ariko ninjye wakunze naho abandi ariko simbose nta kumama nk'akantu nk'akabizu akabizu sizi ko papa mane ntabwo rega niyo wabaye nta kibazo
we Richard no Richard se muraziranye ahubwo uyu muhungu uramuzi sheri reba ngo uvuze sheri uvuze ngo sheri kisi ngo sheri no ukugira gutyo ngwiki haguruka aho ngaho umanza umbwire numva umufatira gutyo umugabo tumaze kumvikana ikigaragaza ko ari umugabo w'iki ese buretse ho gato buretse oya buretse ho gato ushobora kuba wibeshye wanyweye ibiki buretse ngo ubaze ambwira ibiki mubaze ciringa mani ciringa mani ngo yaguteye inda umaze kuntera inda none utangiye kwirukanka ese wa mukobwa wagira kubura buri kwe gato nkore Mana umva nkubwiza njye naguteye hano hantu buretse naguteye njye ntabwo ibyo njye naguteye nanjye uzabaze mu muryango bakagufera nta muntu ugitera inda naguteye inda he umva nkubwiza mwemuretseho gato ntabwo wangenda reka maze tuganire reka tuganire urabizi sitori zawe zose ndazizi wambwiye ko shiri wawe ari umuzamu urumva neza ni mama ibo wayobye bebe ashaka kuba bapfukara ko uyu nguyu ni umukanishi imana uyu ni umukanishi njyewe ntwara imodoka njyewe ndi n'umukanishi zamu urinde uri zamu wowe uri zamu ndi gushyira bagasinda baboye ntabwo wabizi njyewe ndekura ariko oya reka niba warambere nashaka ubu nifuza manzi urebe nambaye imipira y'imbeho utwara amanywa y'ihangu ubu ndi guhisha kugira ngo mu rugo batabimenya njyewe narakubwiye ngo ni imbwambira byaguteye umuryango narababwiye mu muryango narababwiye mu muryango uratuma tukadukinisha wowe naso ni wowe nawe nizera mani urimbwa nawe nizera utari umwana inda wese kumbwira ngo nize mukobwa wenyine tuziranye uramwihakanye ndakubaza uramwihakanye nawe uzi uyu mukobwa nawe uzi nashyirwa yashyirwa umva nkubwire mani umva nkubwire ese wateye inda wateye inda baby baby iki cyo mutumva ni igiki kuba avuze baby murumva ari ibintu bitaho ariko narumiwe kuva ryari baby mbashije kumva reka ndamubwira wa umusore n'igiki kiri kubana mana umva kukivuga ibiri kubera hano baby no uyu nawe nzi iki ni igisazi ngiye kisanza kibereye hano uza agafilme nsanze hano we uzi filme nsanze hano nsanze no musipi nsanze uyu mukobwa n'uyu bari gusomana kandi nongegera yanteye inda njyewe nagutenda kuva ryari ari kwa mukobwa nsanze bari gusomana basomana kandi yaguteye inda basomana neza none se akamubaza ntasomana nawe si nkunda ndakwiyemeye ntabwo nasomanye sohana nashaka kwice sohana oya urirukanka ujya garuka urajya hehe urabanza wemere impamvu wanteye umva rero kurasa ibintu bose akakumvikana urambeshya baratondekana kugira ngo wongere inda mwambabariye mbwira urasaba imbabazi z'iki urasaba imbabazi z'iki memuretse uzi ibyo ukina nabyo mwambabariye ukina nabyo ahangaha habaye mwambabariye umva se nyine umva kandi mbabwire asubundi nkawe uwo mwana twitane wande ahangaha habaye iki ahangaha habaye ntumenye aya murekure murekurane mva mani aya ikindi gihe murekurane ahangaha habaye iki umuruha wa none urashaka ahangaha reka taducika nishati turazanye ntabwo abacika ahangaha habaye iki wowe usiranye n'ingegera ntabwo usiranye n'ingegera asubwo utaye uturutse ahangaha habaye iki ubundi habaye iki habaye iki muri iki bintu mwese mubarekure aya mubarekure habaye iki dore uyu muti aho ubifata ugafata umuntu w'umugabo mashini uyu muti twazahuraho ko kiye maze umugabo mutuze kiye gatuze iyi mayibo ureba aha irangije interinda hanyuma se umuntu imaze agutera kuntera dora kesi nsanga bahanye moyo nsanga uyu na kesi bari gusoma urumva mu gihe ntangira kubwira iyi njiji ureba ariko se umuntu agutenda n'injiji gute ntangira kubikibwira ngo iwabo ngo ntabwo bajya batera Richard
nkimara kuba igisobanurira sheri wa kesi nawe bayikora abayaye niko gusanga rero tucyanje hanyuma se wowe oya murekure ibintu tubikemure umenye ko ndise wo mwana urayemeye none wemeye ko mutere inda yego na keza nawe wara kugitera ngo ni keza hanyuma se uje muti wowe ni kwambikira na mukozi ufite ingu ya jamani kuvuga ry'umukozi wowe ntabwo umuhana kesi tuza nawe kesi ntabwo ufite umusheri niba mufite none se Richard mwahuriye niba afite amafaranga uyu nguyu niba twarabaye akazi yareka kumwitaho gari mu kazi amafaranga ni wa muntu wambwiraga ngo wowe umushoferi ugiye kuzarya ifaranga wowe Richard wowe Richard ntabwo ufite umusheri ndamufite nyene namukunda cyane nuko jewe mureke mabwire ariko kubwira ngo ni umwe rukumbi kuri ino si mureke mabwire wowe kucyambeshya ntabwo mutuze mabwire uzi gute katera shuru wibabara niba iryo faranga wari umukurikiye uyu ni Saki uyu Richard iyi niyo mbwambye utakugura n'ipantaro uyu si niyo ayitiye umva mabwire Richard mabwire mureba uyu Richard Richard ni umuzamu yakundanaga na Muhoza tuza yakundanaga na Muhoza arangije ntukambwire ngo nazire mari Richard ibi byose njye narakubwiye Jeff ziba njye nakubwiye hanyuma njye umuzamu wanyu ndi umuzamu wanyu Muhoza muteye inda sibyo yego nabyemeye none utangiye kuyihakana nabyemeye utangiye kuyemeye bigeze nakubwiye ko Muhoza ni mwiza nta muntu kese wamukunze gute uyu se ibintu byane byo gushaka gukora ibi na ibi ivi na ivi njye niba nshakaga kesi niba nshakaga cyamani cyakora uratangaje umva wibikira byinshi ukabana byo ufite umva nkubwire we wikwivanga muri bino bintu bro ntabwo nzi nta nubwo muzi Richard kinashaka ni ugutesha abakobwa b'abandi bo muri iki gihugu reka nkubwire umwanya umva zikana Richard yashaka kuryamana nawe yashaka ko muryamana washaka ko turyamana yashaka ko yarangiza nivyo yashaka ntabwo nkubeshya Richard reka nkubwire uzapfa wihambe Richard isi kuzenguruke narakubwiye ngo ibi byose ubivemo urumva ntabwo twatangiye ntabwo twakoraga akazi kamwe hanyuma ndi ku rwego rumwe nawe ndi ku rwego rumwe nakubwiye urya munsi nakubwiye ngo isi izaguhindukirana sinjye ugukijije ubu wowe hano mureke tubyoroshye ibi byose umva mu busaza sibyo twese turabagabo sibyo naragukundaga nawe igishoboka cyose njye nagikora sibyo kugira ngo ukunde ibyo mbone yawe binyeretse indi sura sibyo basi nyine reka tubirangize gutya sibyo sinshoboye kwiruka ngi nguhindahinda kunkunda sibyo niba nakubwiye ati nagukunze n'umutima wanjye wose turi kujanirana hari igihe natabikwereka icyo washaka cyose ngishoboye kubikora sinabikoraga ariko ndi ibintu nka musanze wanyu ndagira ngo rero ibyanjye nawe bigiye kurangira ngaha hari icyo utabona ibyanjye byose reka ngufashe n'aka niba kubera umutwaro uzashake ahandi ugakura ibyanjye nawe birangiriye ahangaha ibyanjye byose ubwo tuzasubira mbabarira ndakwinginze utambwira ko usigara amahoro sibyo usigara amahoro ndakwinginze utambwira ko abatunga muri babiri ni mugiye kibazo umva ndakwinginze mu utunga ngiye ndeke utunga umugore wateye inda urumva gusa ibintu ukoze Imana yo mu ijuru izabikwitura gusa ko unandukanyije no twakundanaga urumva bikumva ye nakundukanyije no nakundaga